Ishingiro ry'ubukungu ni ukwikorera. Kwikorera ni ugutekereza ikintu icyo ari cyo cyose cyatuma ukora winjiza ku giti cyawe, udategereza umushahara cyangwa amafaranga ava ku wo ugukoresha. Byumvikane neza ko ubukungu bwose, iyo utangiye wikorera, iterambere ryawe rigerwaho, kuko iteka ryose ukora ugira ngo amafaranga, ubushobozi n'ibindi byose ukabikora ugira ngo icyo watangiye kidahungabana. Urugero rutari kure, tuvuge nimba ucuruza, ugacururiza kuri santere n'abandi bacururizaho, iyo ugiye kurangura urabanza ukareba ibyo udafite, ibyo abandi bawe bagenzi bawe badafite, kugira ngo abakiriya bawe babibone byose bihagije. Iyo ukora wikorera, iteka igitekerezo ugize ugikoresha mu nyungu zawe. Iyo ni impamvu imwe ya mbere ituma kwikorera biruta gukorera abandi. Iyo warwaye cyangwa wagize indi mbogamizi ituma udakora, ukoresha abandi bakagukurikiranira ibyawe, bakagendera ku mabwiriza yawe, bityo umusaruro wawe ntuhagarare, ugakomeza ukinjira. Ariko iyo ukorera abandi, iyo warwaye cyangwa se wagize imbogamizi runaka, nta n'umwe uba ushaka no kukwikoza, nta n'uba ukeneye ko umugerera mu kazi. Byumvikane neza ko abantu babyumva kandi babibona neza ni abantu babonye ukuntu korona yagiye ibera imbogamizi abantu benshi. Hari abirukanwe mu kazi kubera korona, hari abo akazi kahagaze burundu kubera korona, ariko uwikoreraga n'uwacuruzaga inyanya ku muhanda cyangwa se wacuruzaga utundi tuntu duciriritse, we yarakomeje arakora, arakomeza arakora kugeza kuri uyu munota aracyinjiza, ntabwo akazi ke kahagaze. Iyo umucuruzi yaranguye akagira ikibazo runaka gituma ataboneka, umwana we cyangwa umugore we cyangwa murumuna we cyangwa mukuru we baragenda bakamucururiza bya bindi, kuko igiciro kiba kizwi, nta mafaranga yo guhagarara, agakomeza akinjira. Ariko iyo warwaye ku kazi wakoraga, shobuja ntiwongera kumwinjira mu kazi, ntiwakoherezayo umwana wawe, ntiwakoherezayo umugore wawe, ntiwakoherezayo murumuna wawe, ntiwakoherezayo mukuru wawe. Akazi kawe iyo gahagaze, iyo wahagaze n'akazi karahagarara, n'icyinjiraga kigahagarara. Iyo ni intambwe yagufasha kumva neza impamvu yo kwikorera. Hari benshi tujya twibaza tuti: "Se nakikorera nte? Natangira nte?" Ntibakwiye ngo utangirira kuri miliyoni 5, miliyoni 3 se, miliyoni 2 n'50,000 byatangira bitewe n'icyo ushaka gukora, n'10,000 byatangira bitewe n'icyo ushaka gukora. Ahubwo utekereza gute kuri ka kantu gato ubona gakenewe aho uri, waheraho kakakuzamura, kakaguha amafaranga atuma yunganira wa mushahara mu gihe utarabona igishoro gihagije ngo utangire kwikorera? Inama y'ubukungu rero y'uyu munsi: tekereza, iga, shishoza, reba igikenewe, urebe umufuka wawe uko ungana, upime ubushobozi bwawe, maze utangire none. Gutangira none bishatse kuvuga ngo uyu munsi ni wowe gutekereza igitekerezo, ugahita unakigira icyo ugomba kugikoresha kugira ngo umusaruro wawe waba mutoya utangire winjire none cyangwa ejo, ariko udategereje ngo igihe nyacyo. Igihe nyacyo nta kibaho, igihe nyacyo ni iki. Nshuti ba Inshuti TV, nshuti, subscribe. Uru ni uruhererekane rw'amagambo meza tugiye kujya tubashakira, amagambo y'abahanga, y'abacuruzi bagiye batangirira ku kintu gito bakagera kure. Uyu munsi wa none bakaba ari abagabo babashije, bamamaye, bakomeye, isi yose ifatiraho icyitegererezo. Nshuti mukunzi rero wa Inshuti TV, kora subscribe, kore share, usangize abandi bose aya magambo twaheraho kugira ngo dutangire urugendo rw'ubuzima. Iga gutangira mbere yo gutekereza ingaruka zo gutangira. Sinzi niba byumvise neza. Iga gutangira mbere yo gutekereza ingaruka zo gutangira. Byumvikane, nshatse kuvuga nti niwiga gutangira, niba mujya munasoma Bibiliya cyangwa mujya mwumva, hari ahantu bavuga ngo tere intambwe imwe gusa. Izisigaye 99 azazitera agusanga. Tera intambwe imwe, abo muzahurira mu kazi, inshuti n'ibitekerezo, uko bucya bukira bizagenda byunguka. Ariko iga gutangira, iga gutangira, maze iterambere ryawe wahoze urota utangire uryubake gake gake. Umugabo wimuye umusozi ntiyabanza ingata ngo ayikorere hose, ahubwo yatangiye atwara ibuye rimwe rimwe. Uyu munsi wa none ashobora kuba umusozi awugerereje. Ntawageze ku gasongero k'ubuzima atabanje guca mu magorane. Tangira ukore, tangira wige, ahazaza hawe ni heza kandi haragutegereje. Birazwi, intambwe ya mbere iragora, ndetse kugira ku gasongero biravuna. Buri wese nige gutangira, kandi intambwe ya mbere ni none. Tera ujye mbere, ahasigaye tugere kure kandi hizewe twaharaniye kugera. Murakoze.